Nimba hari ikintu cyanteye ubwoba nimba umuryango wa Pastor Senga tuzi ujye utanga inyigisho z'imiryango atubwira ingero zo mu rugiwe ibihura n'abana be noneho wowe utazi usenga wibaze wowe utaba mu masengesho wowe utajya usengera urugo rwawe haleluya noneho tugiye gusirimba bifite intego wamenye impamvu ugomba gusirimba nukubera ko amahitamo yawe meza yoba imbarutso nziza y'abagukomokaho kwinjira mu muyoboro w'abakorera Imana nanone amahitamo yawe mabi yoba imbarutso mbi yo gutuma abagukomokaho bahura n'umuvumo
Haleluya. Turacyasirimba. Abantu muri mwegera ibyuma. Abantu bagabanutse muje hano hasi. Ntimukajya mujya kuri sente. Haleluya. Noneho tugiye gusirimba bifite intego. Wamenye impamvu ugomba gusirimba. Nukubera ko amahitamo yawe meza yoba imbarutso nziza y'abagukomokaho kwinjira mu muyoboro w'abakorera Imana. Nanone amahitamo yawe mabi yoba imbarutso mbi yo gutuma abagukomokaho bahura n'umuvumo. Nimba hari ikintu cyanteye ubwoba, nimba umuryango wa Pastor Senga tuzi ujya utanga inyigisho z'imiryango atubwira ingero zo mu rugo iwe ibihura n'abana be, noneho wowe utazi usenga, wibaze wowe utaba mu masengesho, wowe utajya usengera urugo rwawe, noneho wowe udafite agakiza uri umugabo, umugabo uriye ibintu bijya bipfira ku mutwe. Abagore tujya turengana abantu bagira vola y'umuryango n'abagabo. Noneho wibaze wowe ufite umugabo aho kugira ngo atinde mu byanditswe, atinde mu ijambo, ajya atinda mu kabare, wibaze aho urwo ruzaro rwawe rurimo rugana. Wongere wibaze noneho abasengeye urushako bakarwinjiramo bakabyara, na n'uyu munsi baracyapfukamye barimo babwira Imana ya Isirayeli ngo turagukeneye. Abamama tujya tubana ku wa mbere, njya mbabwira ngo ubu nibwo ntangiye gusenga, ubu nibwo ngitangira gusenga. Hari igihe abantu bakubona mu materaniro bakagira ngo ni ukuri pasiteri, oya, ni ukubera konzi ko gukizwa n'umuryango bitoroshe, kandi kuba mu rugo nkishijwe na bishop abana bakatunanira, iyo ni imbogamizi ikomeye yo tumudakizwa neza. Haleluya! Ngawe ongera ucuranga, duhamagara bakwe, duhamagara bakazana bakijijwe, uhamagara umugabo ukijijwe, uhamagara umugore ukijijwe, ni wowe wo guhindura ibyi wawe. Ibyo umuryango birebana n'umuntu ku giti cye. Ongera da, mwigire hino, mwigire hino, mumuhe rugari, musirimbire hano, usirimbe uwawe utekereza cya kindi kigoye umuryango wanyu. Genizu yanje tuzakorera Uwiteka, ariko ngo bivamo kumenya Imana neza.